wajuru akavamo ari mu mwuka none kubera kubimenyera so kubaca intege mu bikunde ni byiza abantu ngo basigaye basenga kwavuye ku minsi 3 tujya kuri 7 tujya kuri 21 tugera kuri 40 arabasenga ya 70 he naho nagiye barambwira ngo bari mu minsi 120 ariko aya masengesho mujya mu yasenga ntiba muri ko tubere uyu yasenga minsi 40 akaba kibino eye usenga yitatu wasenga ya masaha 12 kavamo wumva uri mu bireruguruka none ngo aya minsi ngo 100 ngo 40 sinzi uko ndi kubibona ndagira ngo mbatangarize ko nimushaka mushyira imbaraga mu gusenga ariko buri muntu wese yige kubana n'Imana ku gitiki muranyumva kubera imvune iri mu masengesho no kubera ukuntu abantu babitinya usenga murabitinya niyo mpamvu usanga mwirwa muduhamagara ukozi wima uzasengere uzayimbarize mufite urugamba mwabanyamujyi mwe mudashaka gusenga mushaka abo basengera hari wambwiye muzameke mu ngobyi y'amasengesho ntayo ngira ntango by'amasengesho mfite yo kwirwa mbahekamo mwasenze mwakirwanyeho mwafashe umwanya wo gusenga uri ibyo yaravuze ngo ibihe senga uwiteka mwabintarura mumpagarara iyo dusenga hari aho tuva hari naho tujya iyo dusenga hari ibyo tubona ndagira ngo mbatangarize muve mu bintu by'ikigare ufate umwanya wo gusenga Imana muvuge ngo amen ntabwo ari kubaca intege ariko abantu bigize abavumbyi b'amasengesho umwimisi ngo niye ngo hari amavuta murapfira mu uyu mujyi nzagitambira Imana none ni wowe usotse bega umukobwa nkoze ku mutima abwira se ati none niba warabwiye Imana untambe nyine ntakundi ari ubu yakubwira ati muri 2023 navuze ko nzaba miss muze uretse ajya gutamba ibindi aya masengesho yitwa guhiga imihigo buri wese wicaye ahangaha niyigenzu arasanga afite imihigo yahize kandi agisenga abwira Imana ngo gira ibyo ukora nibyo yakoze atari yahigura ibyo yabwiye Imana amasengesho guhiga iki imihigo go gusenga ni uburyo bita gutaka amasengesho yo gutaka usakuza hari igihe umuntu asenga akumva agomba gusenga atera hejuru asakuza rimwe na rimwe rero abenshi ngo harabasengera mu mitima kubera ubufura akavuga ati ibintu byo gusakuza abantu babibona bate ariko aya nayo aremewe hari igihe ugera ukombo ukumva ugomba gusenga usakuza uburyo bwa gatatu bw'amasengesho ni uburyo bw'intambara amasengesho yo kurwana hari igihe ugera kumva utagomba gusenga wifumba sukarwana turimo turarwana n'imbaraga zikomeye niyo mpamvu mugomba kugira irembo ryera TV irembo ryera TV mwahabonye 17:21 bibiri iravuze ngo ariko bene uwo ntavamwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa ndasubiramo ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa kongere dusome byakozwe n'intumwa ibice 16 murongo wa 25 byakozwe n'intumwa 16 turasoma murongo wa 25 haravuga ngo ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga bararirimba baririmbira Imana izindi mbohe zirabumva asubiramo ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga baririmbira Imana izindi mbohe zirabumva Imana ishimwe turangirize mu rwandiko rwa Yakobo ibice 5 murongo wa 16 tugere ku wa 18 rwandiko rwa Yakobo 5:16 tugere kuri 18 kadusome biriravuze ngo mwaturira n'ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga kumukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete dore Eliya
yari umuntu umeze nkatwe asaba cyane ko imvura itagwa imvura imara imyaka itatu n'amezi atandatu itagwa 18 arongera arasenga nuko imvura nuko ijuru rigusha imvura ubutaka bumeza imyaka yabwo amen Yesu nashimwe haleluya nitwa singira nkabo Boniface umuvuga butumwa bwiza hari umurimo w'Imana mu itoro rya DPR shimiye Imana impaye umwanya kugira ngo mbane namwe mu uyu mugoroba mwiza wo gusenga kandi shimira mukozi w'Imana poneri wantumiye ngo nzaze kubana namwe ndetse no bafatikanije Imana ibahereza umugisha bahaye ikaze rero mwebwe abo turi kumwe hano ndetse nabandi benshi baturuta badukurikiye tutareba ariko batureba ndabizi ko turi kumwe n'abantu benshi batandukanye nabo tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana uyu mugoroba rero ufite intego bavuze ko tuzaganira namwe ku kamaro k'amasengesho cyangwa kamaro ko gusenga ntekereza ko iri ni ijambo rigari ni ijambo rikomeye iyo tuvuze gusenga byumvikana vuba ariko ababivuga sibo babikora ni ijambo rikomeye cyane usenga ni ikintu cyumvikana vuba ariko kugikora biragorana ubyukuri uko duteraniye ahangaha buri wese umubaje ngo waje gukora iki yahita ubwira ngo naje gusenga ariko utanze teste ntoya cyangwa akazami gato ukavuga ngo umuntu uri aha na definise ijambo ryitwa gusenga benshi byabagora usenga ni iki ubundi kugira ngo usobanukirwe neza akamaro k'ikintu nuko ugomba kubanza kumenya icyo kintu nyirizina icyo ari cyo amen gusenga ni iki iyo utari wasobanukirwa gusenga n'akamaro k'amasengesho ntagukamenya ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo bene uwo ntakurwaho n'ikindi uretse gusenga no kwiyiriza ubusa bene uwo ntakurwaho ninde gusenga ndagira ngo mbanze nkorereze imegato inshamake buriya gusenga bigira ubwoko amasengesho agira ubwoko agira amaparti ntago gusenga ari ijambo rimwe gusa gusenga ririmo ibice byinshi bigiye bitandukanye ndagira ngo mbasobanurire mbabwire ko ugomba gusenga ukamenya icyo usenga n'uburyo usenga n'icyo usengera buriya gusenga birakora maze iminsi mbona abantu benshi baguma mu masengesho ariko atagira ishimwe ubundi iyo dusenga tuba dusaba iyo usabye ugahabwa icyo ukora urashima kwaheze mu masengesho asaba ariko rimwe na rimwe twasubizwa ntidushime usenga ni iki usenga ni ugusaba iyo usenga usaba iki usaba ibyinshi bitandukanye buri wese uri aha ngaho mbwiye ngo waje gukora iki naje gusenga gusenga ni iki ni ugusaba waje gusaba iki harimo baje gusaba abagore baje gusaba abagabo baje gushaka akazi baje gushaka amazu baje kubohoza ibyabo ngo umwanzi yatwaye buri wese afite ibyo asengera ariko iyo dusubijwe kubera iki tudasenga rimwe na rimwe usanga ibyo dufite twaragiye tubihabwa n'amarangamutima yacu cyangwa tugakoresha imbaraga zacu ku buryo rimwe na rimwe usanga nta mashimwe yabyo dufite ariko iyo ufite umugore wavuye ku Mana ushima Imana wagira umwana wavuye ku Mana ukabishimira Imana wagira inzu yavuye ku Mana ukabishimira Imana kubera ko rimwe na rimwe usanga ibyo dufite twaragiye tubikora fraude tubishugurika niyo mpamvu usanga tutabishima Imana muranyumva murimo muranyumva ndagira ngo mbabwire uburyo bwa mbere bwo gusenga Imana ndaza kuvuga inyungu cyangwa umumaro w'amasengesho ibiva mu masengesho nyuma ariko reka nkorerezime nibura mbabwire uburyo umunani bwo gusenga nk'ubu buryo umunani buri wese araza kumenya ubwo ari gusenga mu mwaya masaha cyangwa amenya ubwo ajya asengamo ubwo ari bwo hari uburyo bwa mbere bwo gusenga bita gutitiriza ni Kinyarwanda utitiriza murabyumva kwinginga yego guhendahenda amasengesho yo gutitiriza sinzi Kinyarwanda ko muraza kucyumva neza habaho amasengesho yitwa gutitiriza kwinginga guhendahenda aya rero abantu benshi arabagora kubera icyo abagora
ayangaya mu muco w'abanyarwanda kenshi ikintu kitwa guhenda henda gutitiriza benshi birabagora tugira ikintu kitwa ngo kwifata kuburyo n'impamvu umuntu abasore benshi batinda gushaka abagore guhenda henda byarabananiye aterete umukobwa umwe yamubwira uti ndabyanze akavuga ati nushaka kubereka na Tereza arahari kirwa biruka kubera iki kubera ko kwinginga si umuco wabo birabagora nimbere y'Imana rero abantu kwinginga byarabagoye gutitiriza byarabagoye asenga none atasubizwa agahita yumva acitse intege harimo nabaza gusenga bazi ko Imana ari radio akumva icyayisabye uwo mwanya irahita ikimu niba utari umukobwa imyaka 7 ntacyo arago Imana yo urakubita gusi irabanza nayo ikareba urukundo yifiti urabyumvise gusenga bidusaba kwinginga bidusaba guhenda henda impamvu ubona abantu batinda kubona akazi adepoza rimwe bamuhakanira ejo bwo nagiye mu kizami cya provisoire ibingi bajya kwiga imodoka mpureho n'umuntu arambwira ngo maze gukora inshuro 15 aburi nota rimwe yabura biri ariko akomeza gatitiriza akomeza akagira harujyo yabura ari yatsindwa rimwe akavuga ati to iwacu nta watwaye imodoka reka mbireke uhenda henda kwinginga ni uburyo bwa mbere dukoresha dusenga uburyo bwa kabiri bwo gusenga ni uburyo bita gutaka masengesho gutaka usakuza hari igihe umuntu asenga akumva agomba gusenga atera hejuru asakuza rimwe na rimwe rero abenshi ngo harabasengera mu mitima kubera ubufura akavuga ati ibintu byo gusakuza abantu babibona bate ariko aya nayo aremewe hari igihe ugera ukombo ukumva ugomba gusenga usakuza uburyo bwa gatatu bw'amasengesho ni uburyo bw'intambara amasengesho yo kurwana hari igihe ugera kumva utagomba gusenga wifumba sukarwana turimo turarwana n'imbaraga zikomeye niyo mpamvu mugomba kugera ku rwego mwiga no gusenga amasengesho y'urugamba y'intambara uburyo bwa kane bwo gusenga ni amasengesho yo guhiga guhiga imihigo guhiga murabyumva amasengesho yo guhiga aya ngaya rero abantu benshi barayakunda mana numpa umugore nzatera hari uyu munani mana numpa akazi umushahara wa mbere nzawuguha mana numpa akazi nzashyiramo icyumba cyo mbega aya ngaya buri wese yo guhiga imihigo kandi niba hari amasengesho Imana yumva vuba ni aya ngaya kuko iyo uyisizemo ukayibwira ngo nugire icyo nkorera nanjye nzagukorera ayo masengesho Imana iyasubiza vuba ndaza kufata umugabo witwa Yefta birivuga umugabo witwa Yefta yavutse mu buryo bugoranye avuka ngo ari ikinyendaro baramwanga baramwirukana ajya mu ishyamba akreya itimu y'abarwanyi bene wabo ngo bumvise ko Yefta asigaye arwana agatsinda baramuhamagara barababwira ngo urujya kurwana n'abisha bacu nugaruka waratsinze uzatuyobora Yefta ajya imbere y'Imana asenga isengesho ryo guhiga imihigo aravuga ngo mana ngiye ku rugamba nurunga biza nkagaruka ndamahoro ikizasoka mu nzu yanjye cyambere ni igitambo nzakigutambira Imana ati ni wowe ubyivugiye agiye ku rugamba ngo Imana imugabiza ababisha babo ngo agarutse avuye ku rugamba akigera mu marembo kuko yari yavuze ngo icyazabona mbere azagitambira Imana ngo yari afite umukobwa w'ikineke ngo agiye kubona abona umwana asotse ari kuza byina musaza ati mwakagira Imana habuze gusohoka ihene habuze gusohoka intama none hasotse uyu mwana ngo amukubise amaso Yefta ngo arababara umwana abwira se ati papa kudaserebura habaye iki ati mwana natsinze urugamba ariko ikimbabaje naye nabwiye Imana ko kizasohoka mu nzu yanjye cyambere mvuye ku rugamba nzagitambira Imana none ni wowe usotse mbega umukobwa nkoze ku mutima abwira se ati none niba warabwiye Imana untambe nyine nta kundi ari uwubu yakubwira ati muri 2023 navuze ko nzaba miss muze uretse ajya gutamba ibindi aya masengesho yitwa guhiga imihigo buri wese wicaye ahangaha niyigenzu arasanga afite imihigo yahize kandi agisenga abwira Imana ngo gira ibyo ukora nibyo yakoze atari yahigura ibyo yabwiye Imana amasengesho yo guhiga iki imihigo murankurikira neza hakaba mu buryo bwa gatanu bw'amasengesho yo kwizera usenga wizeye aya ngaya yo rero kwizera kw'abantu kwabaye gukeye urimo n'imibare kera twaya gusenga ukizera ko mu myaka nk'ibiri iri imbere uzaba ufite umugore ariko ujya gusenga uvuga utese ko na nabi wacu byabaga kwizera kw'abantu ngo hane basigaye basaba abantu ngo babizerere
ngonye ngo kwizera kwanye ni gucya umwenda ngo nyizerere beneda nimugira amasengesho yo kwizera uburyo bwa gatandatu na amasengesho ya bucece yo gusenga dutuje imana nayo igiyumva uri mu modo kugenda uri muri office uri gukora hari abantu bavuga ngo babuze aho basengera ntabwo babuze aho usengera nuko utazi uburyo bwo gusenga ntabwo gusenga araha mu rusengero gusa no mu kazi no kuri vora no muri dushe amasengesho ya bucece nayo aremewe ese murankurikiye uburyo bwa karindwi na amasengesho rusange aya masengesho rusange aya ngaya abantu benshi barayashobora tugira abantu banyantege nke gusenga bonyine byananiye aba yirwa higa abantu baratinya yaboneka yo ndi muri benshi niho senga nkumva birakunda aya rusange rero yo ni hatari aya rero simabi ni meza ariko nanone na biramutse bigukundiye ejo nari ndahantu ndimo nigisha mbira abantu ndababwira ngo wari adufite urugamba ngewe mbyiruka aho nabyiruki kwajyaga dusenga umuntu akumva amazi iminsi itatu adasenze yapfa gusenga ni ubuzima kumva umuntu amazi iminsi itatu adasenga yapfa none ko abantu bashize ubwoba ntibagisenga muzi ko twari tumaze imyaka ibiri tutajya mu rusengero umuntu arazi ko atagiye mu rusengero yapfa none abantu bamaze imyaka ibiri batajya mu rusengero tuko tutapfuye babaye abanyantege nke ku buryo ibintu byo gusenga ubona ari ibintu bafata uko bashakiye n'uko babyumva ariko twe tubyiruka umuntu yasengaga trois jours akavamo ari mu mwuka none kubera kubimenyera so kubaca intege mu bikunde ni byiza abantu ngo basigaye basenga kwavuye ku minsi itatu tujya kuri irindwi tujya kuri 21 tugera kuri 40 harabasenga ya 70 he naho nagiye barambwira ngo bari mu minsi 120 ariko aya masengesho mujya mu yasenga ntiba muri ko tubeshye umuntu yasenga iminsi 40 akaba kibino yeye usenga yitatu wasenga ya masaha 12 kavamo wumva uri mu bireruguruka none ngo aya minsi ngo 100 ngo 20 sinzi uko ndi kubibona ndagira ngo mbatangarize ko nimushaka mushyira imbaraga mu gusenga ariko buri muntu wese yige kubana n'Imana ku gitiki muranyumva kubera imvune iri mu masengesho no kubera ukuntu abantu babitinya gusenga murabitinya niyo mpamvu usanga mwirwa muduhamagara ukozi wima uzasengere uzayimbarize mufite urugamba mwabanyamujyi mwe mudashaka gusenga mushaka abo basengera hari wambwiye muzameke mu ngobyi y'amasengesho ntayo ngira nta ngobyi y'amasengesho mfite yo kwirwa mbahekamo mwasenze mwakirwanyeho mwafashe umwanya wo gusenga urimbye yaravuze ngo ibihe senga uwiteka mwabintarura mumpagarara iyo dusenga hari aho tuva hari naho tujya iyo dusenga hari ibyo tubona ndagira ngo mbatangarize muve mu bintu by'ikigare ufate umwanya wo gusenga Imana nimuvuge ngo amen ntabwo ari kubaca intege ariko abantu bigize abavumbyi b'amasengesho ngo mwimisi ngo niye ngo hari amavuta murapfira mu uyu mujyi uburyo bwa nyuma bwa munani bwo gusenga ni amasengesho yo gushima Imana aya nayo aremewe hagomba kubaho umwanya ugafata amasengesho ugashimira Imana ukayibwira ibyiza yakoze ukayitaka ukavuga imbaraga zayo no gukomera kwayo nimuvuge ngo amen biratubwiye ngo yari yari umuntu nkatwe ariko ngo yarasenze imvura irahagarara imyaka itatu n'amezi atandatu ndagira ngo mbabwire barokore niba hari ikintu mugomba gukora no gusenga nimuvuge ngo amen iyo dusenze amasengesho mu byo akora mu kamaro k'amasengesho mu masengesho habonekera amakuru iki amakuru iyo dusenze duhabwa amakuru isi datanga TV1 idatanga BTN idatanga ijwi rya Amerika ridatanga mu masengesho nihugera ugakura amakuru yizewe uranyumvise nigeze gusenga 2004 Imana irambwira ngo mwana wanjye nzakwambika iyo dusenze uriyagiye baravuze ati niwese n'abapagani ntibambara ariko ntibaberwa nk'abasenze umuntu wambaye imyenda yavuye ku Mana niwe wayiguze senksa unyura mu mujyi ukumva umeze neza kubera iki wayihawe n'amakuru iyo dusenze Imana iratubwira ngo nzabaha abagore nzabaha abana ubu dufite ibintu byavuye mu masengesho niyo mpamvu mubona tuba tumeze neza nta mutima uhagaze tuba dufite nta stress nta pressure ariko iyo bitavuye ku Mana urahangayika kumva ubuze amahoro ariko iyo dusenze nari mvuze ngo duhabwe amakuru nimuvuge ngo amen gusenga akamaro ko gusenga
reka mpere kuri iki kivuga ngo gusenga bitanga iki amakuru niba mukeneye kumenya amakuru isi datanga nimuje kumavi musenge nimuvuge ngo amen nari mvuze ngo hakantu mukumve gusenga bitanga iki ubu hano hari abantu bicaranya makuru bakuye mu masengesho yicayane ariko afite amakuru yo mu myaka iri imbere kandi mushimira imana nimuvuge ngo amen amakuru imana itanga havumbiririho hajya mu makuru yavuga ngo ari amakuru ari hivumbi amakuru y'imana havumbiririho arizewe kuko mugabo yatanga numunyakuri nimuvuge ngo amen nimunyikirize ngo amen hano hari abantu bicaranya amakuru yuko bazabona akazi ayo makuru barayafite hari nabicaye bafite amakuru ko bazabona abagabo ayo makuru barayicaranya nibatewe n'imya nibatewe ubwoba n'imyaka bamaze kugira bafite amakuru ko bazashaka bwana hari nabantu bafite amakuru ko bazatura Kigali kandi baje vuba baje batazi yo bagiye ariko bazana amakuru mana yabwiye ati bana banje mugende muza twicariye ku makuru niyo mpa muri kubona tugenda mu uyu mugi nk'abafite base n'abanyina kumbi twaje dufite iki amakuru gusenga bitanga iki se ko mufite ubwoba bwo kubivuga cyangwa mufite aya baso wanyu n'abanyoko wanyu kwe dufite amakuru yizewe twakuye mu masengesho nimuvuge ngo amen haleluya mukobwa wasenze imana ikamubwira ngo nzaguha umugabo ntaguhirwa panika ngo abagabo ngo barabuze ugasanga bari guhimba n'uturirimbo ngo abasore bariho ariko nta cash izo ndirimbo nimuzireke dufite amakuru hari amakuru yizewe y'ibyo imana yavuganye natwe hari abantu bamaze imyaka 10 batarabyara ariko bicaranye amakuru ko bazagira bate bazabyara igiteye ubwoba nukuba mu uyu mugi udafite amakuru abantu badafite amakuru ngo bari gushaka ngo ibibanza ngo nyagasambu ngo iriya hirya ariko hari abantu bafite amakuru bavuga batuko byamera kose hari ibintu imana yavuganye natwe nimuvuge ngo amen murasabwa kwicarana amakuru ava mu masengesho se murabyumva ibintu ndi kuvuga murabyumva tuvuga abantu benshi bagiye bashinga amatorero nta makuru bafite bikabananira ariko iyo ufite amakuru oyo imana iragushyigikira ntumenye uko bigenze nabifuriza kwicara mufite iki amakuru cyo ni icya mbere kiva inyungu y'amasengesho akamaro ka mbere ko gusenga nuko gusenga bitanga iki aka kantu murakumvise cyangwa ngo mubyumve neza gusenga bitanga amakuru ubu ndayafite we amakuru nakuye mu masengesho ndayafite we n'ubu ndacyahabwa nandi kubera ko umugabo tuzi imbere abafite amakuru isi datanga abapfumu badatanga abandi bayashakira hadashakirwa ariko twamaze gusobanukirwa aho dushakira amakuru tukayahabwa nimuvuge ngo amen cyo ni cya mbere iyo ni inyungu ya mbere yo gusenga narivuze ngo gusenga bitanga iki amakuru icya kabiri amasengesha akora umuntu usenga iyo dusenga duhabwa amasezerano amasengesha atanga iki amasezerano akangaka mukumve mu masengesho niho twasengeye tuhahererwa amasezerano no kubabagabo none twabayeho ese muranyumva niba mushaka kumenya ahazaza hanyu ahandi dukura amakuru amasezerano tuyaherwa hehe mu masengesho muri ibyo 15 yaravuze ngo amasezerano yose uko Imana yatanga isi nubwo yavaho ngo n'ijuru rikavaho ngo kandi ayo masezerano ngo yakomejwe amaraso dufite amasezerano twakuye hehe mu masengesho nimuvuge ngo amen hano harimo abantu bafite promesi za bamarene ngo za batante abo babwiye ibyo bintu kubisoza bazana bakuzaho ariko dufite amakuru amasezerano twahawe n'umugabo ujye usoza icyo yavuganye natwe nimusenga mujye mubwira Imana ngo mana uri Imana isezeranye kandi cyo nyikundira iyo duhaye amasezerano turi mu masengesho impamvu tutagira ubwoba ntabwo igiye kuyasoza ijya gusaba kredi hari abahiga bagasezeranya abantu kubera ko nta mbaraga zo kubisoza bafite bakabanza guteka imitwe ariko Imana yacu igusezeranije akazi ifite uburyo bwinshi bigenze ikakaguha igusezeranyije inzu ifite inzira nyinshi bikoramo ikabikora kubera ko mwanditseho kubara yaravuze ngo Imana si umuntu hagi gibeshya ngo si n'umwana w'umuntu ngo yicuze ipfa kuba yaravuganye nawe ufitanye nayo amasezerano Imana irabikora nimuvuge ngo amen tugendana amasezerano twakuye mu masengesho nimunyikirize ngo amen
Hallelujah. Bo ntago nabona umwanya ngoze kubaho uhamya ariko ndu umugabo uhamya kuyo dusenze duhabwa amasezerano. Ubu ni yatubeshejeho. Nta bindi tubeshejweho n'amasezerano twahawe n'Imana. Kandi hari ibyo yakoze mu byo yadusezeranije. Hari ibyasohoye. Ibyo byasohoye rero nibyo biduha ibyiringiro byuko nibisigaye izabikora. Amen. Murakumvisa ko kakabiri nako? Icya mbere amasengesho atanga iki? Icya kabiri amasengesho atanga iki? Amasezerano. Aka kantu mukumve Imana isezeranya iyo dusenga Imana iduhereza amasezerano. Icya gatatu amasengesho dukorera amasengesho araduhisha. Agira ate amasengesho araduhisha. Hari ibitero, hari urugamba duhura narwo ariko uko dusenze Imana ikavuga ngo nzaguhisha. Abarozi baza bakakubura kubera iki? Hari amakuru akuye mu masengesho Imana ikakubwira ngo nzaguhisha. Ndabifuriza gusenga kugira ngo duhishwe ibitero by'umwanzi. Satana abaduhiga, Satana abaturwanya, ariko iyo dusenga mu bintu amasengesho ajya dukorera akandi kamaro k'amasengesho, amasengesho araduhisha. Nimuvuga ngo amen. Amasengesho araduhisha mu uyu mugi. Wari abantu bahishwe n'amasengesho. Kandi amasengesho aguhisha. Ahumenya niba waburaye. Hari abantu bahishwe mu myenda ukabona yarimbye kumbi nta n'umushahara agira. Yihishiwe nuko Imana yavuganye nawe. N'abantu Imana ihisha mu biro, usaba umuntu Imana mwitereye inyama, ariko wareba nibyo arya nabyo kazanga nini hatari, ariko Imana ikamuhisha. Hashimwe Imana iziguhisha abantu bayo. Nimuvuge ngo amen. Nimunyikirize ngo amen. Duhishwe n'amasengesho. Ndashimira Imana kuyo dusenga tuba dushaka krotire iduhisha ibitero by'umwanzi. Amasengesho araduhisha. Nimuvuge ngo amen. Ndabifuriza guhishwa n'amasengesho. Ko ni uburyo bwa gatatu, wo ni umumaro wa gatatu w'ibyo amasengesho adukorera. Icya kane amasengesho adusimbutsa impfu. Adusimbutse iki? Ijambo ry'Imana tumaze gusoma, niba mwarikurikiye neza mu byakozwe n'intumwa, Bibiliya igenda igaragaza abantu benshi bagiye basenga, ariko uko bagenda barushaho kwegera Imana, Imana ikagenda ibasimbutsa impfu. Simbiza abantu bari hano, niba hari izo bibuka bashobora kuba barasimbutse kubwo gusenga. Wasenga Imana ikakubwira ngo mwana wanjye, imbere yawe hari hari umutego. Iyo dusenga hari amakuru duhabwa nuko twabaye imbere y'Imana. Icyampa ngo mwuyu mugoroba wongere ukurwe ku maso, wongere uhishurirwe, wongere uvugane n'Imana. Imana yongere kwibutsa aho yagukuye naho ikugejeje. Ndashimira Imana kwiyo dusenga hari imitego Imana igenda itegura. Muvuga ngo amen. Aka kantu murakumvise? Umumaro wundi wo gusenga wa kane murawumvise? Dusimbuke iki? Impfu. Ndashimira Imana. Uyu mugizi irahari. Impanuka ziba ari nyinshi, ibitero biba ari byinshi. Igeze mbaza abantu babwira ngo ariko se uriya mu mugi naho babarozi. Barambwira ati aho mugi bo ni hatari. Abarozi bo mu mugi ni abanyamugi. Ntumenye uko baroga, ntumenye uko bagi, ntumenye ibitero byaho binyura. Ariko uko dusenga niko Imana igenda idusimbutsa impfu zingana iki nyinshi. Ndabifuriza gufata umwanya wo kuba imbere y'Imana mugasenga, kuko mu gusenga niho honyine tubasha kumvira amagambo ahumuriza imitima yacu. Rero ko abantu hari n'umuntu ugira imbere y'Imana akabura ibyo avuga. Umana ngo nawe urabizi ngo urabibona ngo umunaniro tuba twahuye nawe ngo bari mwinshi wumve gusenga kwayo. Mbega kubera ko muri bo nta nyota nta byo kubwira Imana bafite bihagije, kubera ko ibihe byarabafashe bibamara imbaraga. Ariko wa muhungu yaravuze ngo ibihe ntibikatumara imbaraga z'umutima. Tugomba kugira umwanya wo kuba imbere y'Imana, tugomba kugira umwanya wo gusenga, tuve mu bintu byo guhekwa mu masengesho. Nimuvuge ngo amen. Nimunyikirize ngo amen. Muri ibya 62 mu gakiza yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga ngo amasengesho yacu ngo ajye agera kure cyane, aho amafaranga atagera, aho umugabo atagera, aho umuryango utagera. Ujye utuma amasengesho niyo yonyine afite imbaraga zo kugera aho utagera, ngo agera kure cyane wagatambuka n'inyenyeri. Umuririmbyi yaravuze ngo umutima w'umuntu ngo ujye imbere y'Imana ugakomanga urugi
ushaka kureba Imana. Iyo dusenga tuvugana n'Imana. Iyo dusenga twumva iki Imana dushakaho. Ndabinginga kugira ngo umufate umwanya kuba imbere y'Imana. Mwanya wo gusenga niho Imana ivuganira natwe, niho Imana ikoranira natwe. Ndabinginga ndabona umubare munini w'abantu turi kumwe mahangaha. Ntago muri bakuru cyane, muracyari batoya. Nimushore igihe cyanyu mu gusenga, mushyiremo imbaraga, ujye gukora wabajije Imana, ujye gushaka wabajije Imana. Kera twebwe tukibyiruka, kera hacu niyo umuntu yajya gushaka ku mugore yabaza kujya gusenga Imana akabwira Imana ati Imana uriya mugore wabona, ariko ubu ngubu ngurabanza kunyuzamo abakomisiyoneri, abantu bafite abagore bagiye bashakirwa, tuzambarize mwana ubona yarwubaka, mwabajije Imana ko Imana ikora. Muranyumva? No kubaka, ntawubakaga inzu atabanje kubaza Imana ahantu mwubake. Ariko ibintu byose byabaye gutekinika birimo abakomisiyo no mu masengesho birimo abakomisiyoneri. Ngende umusengera umugire ko ariko Imana yavuze, kubera ko nta mwanya wo gusenga dufite. Niyo mpamvu dufite ibintu bitari ibyacu. Umuntu agatunga umugore utaruwe, agatunga akazi katarake, kabyara abana atasengeye. Igihe cyose uzabyara utasenze uzahagira urugamba. Muri kubona abantu barwana bafite ibintu bagiye babona badafashe umwanya ngo bapfukame basenge. Kwebwe n'imyenda twarayisengeraga. Kambara wasenze Imana akubwiye ati mwana wanjye nzakwambika. Yari Imana akubwiye kuzakwambika. Ntabwo wambara ibyo ubonye, ntugurira aho ubonye. Byavuye mu masengesho. Uhesha Imana agaciro kuko ariyo yabiguhaye. Muvuge ngo amen. Ariko urasanga umusore ushaka umugore bazamarana ya myaka mujya muririmba ngo se ntabwo ndaza kubona umwanya kuza kuririmba, ntabyo mfite. Njya numva uturirimba mu bahimbira Mana, ukajya imbere y'Imana ushaka umugore Mana. Imana ibizi, uzampa umugore muremure ufite amataye. Sawa umugore wasenze, naho amataye barayagura barayacuruza hariya. Nudasaba uwasenze uzasaba uzabona uwayaguze. Usenge mutunga abagore bavuye ku Mana, mutunga amazu yavuye ku Mana, mutunga akazi kavuye ku Mana, mubone visa zivuye ku Mana. Budufite abantu ibintu byose bagiye babitekinika. Nutagira umwanya wo gusenga kandi ureke mbabwire ukuri musenge, nimuvuge ngo amen, nimuvuge ngo amen. Iyo ugize umugisha ukaba imbere y'Imana, Imana iravuga, Imana irakora, Imana irumva. Urashaka umugore muzabana ukambwira ngo nigusengera Imana iguhe umugore, nagusengera. Nibyo ariko uruhare runini niruba urwawe. Wowe muzi wese zara niba ryo muzaza kundeba. Gira ibyo ubwira Imana, Imana irumva. Urarya tujye no mu rusengero gusenga, babaho umwanya wo gusenga, ugasanga umuntu ntabumbura akanwa ngo avuge, ahubwo amateraniro yarangira. Mukozi w'Imana, nabonye wowe usenga rwose, nukuri unshyire mu ngobyi y'amasengesho. Nta ngobyi mfite, ntayo mbahekamo, ntayo. Izi ngobyi mbwira babwira abantu ngo bajye babashyiramo muri ibirema birirwa bahetse mu masengesho. Nyaboneka mufate umwanya musenge, mube imbere y'Imana. Imana yacu ni Imana yumva, Imana yacu ni Imana ivuga, Imana yacu ni Imana ikora, Imana yacu ni Imana itarobanura ku butoni, Imana yacu ni Imana ireba abantu bose ikagira icyo bakore. Ariko urugamba dufite kugeza ubu ngubu, abantu bafashe amasengesho bagiraho bayagenera bo bayikuraho. Nkurikire cyako tuza gufata umwanya wo kuza gusenga. Nimuvuge ngo amen, nimunyikirize ngo amen. Haleluya, haleluya. Shakuza kubabwira ko mu gusenga harimo imbaraga, mu gusenga harimo ibisubizo, mu gusenga harimo ubutware, mu gusenga harimo byose dukeneye. Nimureke dufate umwanya tube imbere y'Imana dusenge, kubera ko Imana yacu ni Imana ijya yumva gusenga. Nimuvuge ngo amen, nimunyikirize ngo amen. Twarimo turavuga umumaro w'amasengesho, twarimo turavuga umumaro wo gusenga. Buri wese uri aha ngaha ha utazi akamaro k'ibiryo. Kuki umenya akamaro k'ibiryo? Ntumenya akamaro k'amasengesho. Ikintu cyose umuntu abazo icyo kimumariye mu buzima. None tuze kubigisha akamaro ko gusenga. Ntimuzi gusenga icyo bimara. Amen. Niba muzi akamaro k'amafaranga, mukamenya akamaro k'isukari, mukamenya akamaro k'umugore, mukamenya akamaro k'umugore k'umugabo, kuki mutamenya akamaro k'amasengesho? Uko duhiga amafaranga kuba yari ko duhiga amasengesho, kwaba turi abantu badasanzwe.
nimuvuge ngo amen. Ndabinginga gusenga mubigire mubigire ubuzima, mubikure mu magambo, mubishyire mu bikorwa. Kuko igihe cyose uhaye umwanya Imana ukayisenga, Imana iravuga, ivuganira natwe mu masengesho. Ariko umwanya wabaye muto, abantu ntago basenga. Ndabinginga ufata umwanya dusenga, nimuvuge ngo amen. Ube imbere y'Imana, Imana irumva, Imana iravuga, Imana irakora. Kubona umukobwa wasenze, ukabona umusore wasenze, ukabona umugore wasenze, ukabona umugabo wasenze. Dufite ikibazo, abantu barabwiriza ntibasenga, abantu bararirimba ntibasenga, abantu barasirimba ntibasenga, abantu barayobora ntibasenga. Iyo cyose dukora ibintu byose tudafashe umwanya wo gusenga, tubikora nabi. Ariko iyo umuririmbyi aririmbye yasenze, ubona ubwiza bw'Imana w'umuriko. Umuntu yabwiriza yasenze, ibintu avuga ukumva birumvikana. Umuntu wese wasenze agira itandukaniro rimutandukanya n'abadasenga. Uranyumva? Tugabanye ibiryo, kongera amasengesho. Tugabanye style, kongera amasengesho. Hari ibintu tugomba kugabanya, tukagira ibyo twongera. Nimuvuge ngo amen. Nimunyikirize ngo amen. Biratubwiye ngo yari yari umuntu nkatwe, ngo ariko ngo yarasenze, ngo asaba ko imvura ihagarara. Yahagaze imyaka ingahe? Itatu n'amezi angahe? Bibiliya yavuze ngo arongera arasenga. Mujye mwongera musenge. Gusenga bisaba kongera, nta gusenga ngo urekere aho ngaho. Gusenga tugomba kubigira ubuzima. Nimuvuge ngo amen. Nimunyikirize ngo amen. Fata umwanya musenge. Mu gusenga harimo ibisubizo by'ibibazo byacu. Iyo dusenze Imana ivugana natwe. Shaka ko tuza gufata umwanya kugira ngo tuze kumva bene data baririmba, n'umwanya wo kuza gusenga. Nashaka kubabwira ko gusenga vuze ibintu bigera kuri bitanu, imimaro nk'itanu y'iby'amasengesho adukorera. Ndagira ngo mbatangarize ko niba hari ikintu mugomba gushyiramo imbaraga, no kuba mu buzima busenga. Usenga si ukuvuga, usenga ni ugukora, usenga si amagambo, usenga ni ibikorwa. Ndabinginga ufata umwanya mube mu bihe byo gusenga. Amen. Haleluya. Nakijijwe 97, 97 nibwo nakijijwe, ari mutoya ngira umugisha. Twajyaga dufata ibihe byo gusenga, abantu bakaba bamara amasaha 2 cyangwa 3 bari gusenga, bumva bafite ibyo bavuga imbere y'Imana. Ariko ubu ngubu ndakurahiye, byarakamye. Umuntu ajya imbere y'Imana akabura ibyo avuga, ngo yebana ngo mana ngo nawe urabyumva. Beneda, habaye iki gituma tudasenga? Usenga rero tubikure mu bwinshi bw'imibare y'iminsi dusenga, ahubwo gusenga tubifatire ku rugero Imana iduhereza. Birashoboka, Imana yigisha gusenga, nta shuri ryo kwiga gusenga rihari. Ariko iyo wegereye Imana, Imana ikwigisha uko basenga kandi bigakunda. Ikibazo amasengesho dufite nayo twagiye twigishwa n'abantu, tutigishijwe n'Imana. Ariko iyo ugeze imbere y'Imana ukagira umwanya wo gusenga, kuko ijambo ry'Imana ryabitubwiye, Imana ivugana nawe kandi igasoza icyo yavuganye nawe. Kandi kubifuriza kuba mu buzima busenga. Amen. Ntabwo dukwiye kuza hano nk'abantu baje kwinezeza, ntabwo dukwiye kuza hano nk'abantu baje kurangiza umugenzo, ntabwo dukwiye kuza hano nk'abantu baje kwishimisha. Dukwiye kuza hano nk'abantu baje kuganira n'Imana kandi bayumva. Manditseranse aravuga ngo ifite amatwi, ifite amaso, ifite umunwa, ifite amaboko, ifite amaguru. Iyo tuyibwira irumva. Ndagira ngo munyemerere dufate umwanya dusenga, buri wese mu rwe ruhande abwira Imana ngo numvishe umumaro wo gusenga. Amen. Nabwiye ngo gusenga gutanga amakuru ukantu mukazirikane. Niba mushaka kumenya amakuru isi idatanga, nimujye mu masengesho, niho honyine tugera tukahakura amakuru kandi yizewe. Makuru atari ivumbi, makuru nyayo hava mu masengesho. Ndagira ngo dufate umwanya rero dusenge. Urumva ari iki wabwira Imana? Urumva gusenga kwawe kwerekeza he? Urumva gusenga kwawe kugarukira he? Urumva gusenga kwawe ubusabane ufitanye n'Imana ni ubuhe? Buri wese mu rwego ruhande rero arizi, arisobanukiwe. Ariko ndagira ngo dufate umwanya tubwire Imana ngo hari andi makuru dukeneye kumva. Imana irayatanga. Muvuge ngo amen. Bihe turimo, bihe twanyuzemo, ndetse n'ibizaza, abagira umwanya wo kwegera Imana barabizi. Imana ivagana nabo, hari abantu bicaranye amakuru. Mwahaguruka tugasenga. Abinginze, mwahaguruka dusenge. Iyi ntego yari intego nziza yo kumenya umumaro w'amasengesho. Murawumvishe, mwumvishe ko gusenga duhererwamo amasezerano.
gusenga dusimbukiramo impfu nyinshi, gusenga tuhaherwa amakuri sidatanga. Mubikunde, mubyubahe, tubigire ibyacu. Data azakomeza turengere kandi tugirire neza. Kadusenge. Mana y'imbaraga, Imana y'ubushobozi, uyu ni umugoroba twari duhawe wo gusobanukirwa neza umumaro wo gusenga. Tubonye ko gusenga bitanga amakuru, gusenga bikingura ijuru, gusenga bikuraho imbaraga z'umwijima, gusenga bitanga amasezerano, gusenga biduhindura abagabo, gusenga biduhindura abakozi bawe. Dukeneye kugwiza abavuga butumwa b'abanyamasengesho, dukeneye kugwiza abaririmbyi b'abanyamasengesho, dukeneye kugwiza abahazi b'abanyamasengesho. Dukwiye kumenya ko mu gusenga ariho tubonera ibisubizo by'ibibazo. Uririmbyi yaravuze ngo ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifitiye ibisubizo. Ibyo bisubizo nta handi biva uretse mu gusenga. Ngaho rero bana natwe uyu mugoroba, bene data, komeza ubashyigikire. Iri jambo rigira imbaraga, iri jambo rigiraho rigeza abantu, iri jambo rigiraho ribakura, iri jambo ryatubwiye ngo Pawulo na Sila ngo bari mu nzu y'imbohe ngo bararirimbye barasenga ngo izindi mbohe zirabyumva zirabohoka. Iyo dusenze hari ababohoka, iyo dusenze hari abakira indwara, iyo dusenze hari abishyurirwa amadeni, iyo dusenze hari ababona ibitotsi, iyo dusenze hari abasubizwa. Tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu kuko uri kumwe natwe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abahereza umugisha. Katukomere amashyi umukozi w'Imana, katukomeze duhagarare, katukomeze duhagarare, tugiye kwakira umugaragu.